kubera iki abantu bavuga ngo biragora cyane kwizera umugabo ugira amagambo menshi cyangwa se uvugagura? Abantu benshi uretse no kuvuga ngo biranabagora, niko bavugane nako bimeze. Buriya uzitegereza umugabo ugira amagambo menshi ukunda kuvugagura, biba bigoye cyane kumwizera ngo wizere neza ko ibyo bintu mwizeyeho bizigira biba kuko byizeye. Narakubwiye ati icyizere ni ikintu cy'ingenzi cyane. Iyo umuntu agutakarije icyizere yaragufitiye, aba agutakarije ikintu gikomeye, kubera ko ntabwo biri buze kuba byakafekta imibereho yawe hagati yawe nawe, ahubwo n'ibikorwa biri buze kuba byageramo, kubera ko nyine buriya imibereho yacu mu buryo bumwe cyangwa se ubundi dukenera bagenzi bacu. Mu gihe ba bagenzi bacu tutagifitiye icyizere, nta mpamvu n'imwe izabihari yo gukomeza kwizera abo bantu nyine tutagifitiye icyizere. Mu gihe uzi neza ko uri umugabo, birumvikana uba ugomba guhangana n'iterambere ryawe n'iterambere ry'umuryango wawe. Buri kimwe cyose ukagikora mu buryo ugomba kuba wagikoramo, kugira ngo wizere neza ko umusaruro uzabona muri ibyo bintu, uwo musaruro uba ukwiye nyine kuba wakurwa muri ibyo bintu nyine, bigendeye kuki ibikorwa byawe n'icyizere abantu bakugirira. Uno munsi rero tugiye kuba twarebera hamwe impamvu abagabo bavugagura cyane, cyangwa se impamvu abagabo bagira amagambo menshi mu kanwa kabo, abo bantu bigoye cyane kuba wabizera. Uzajya ujya kubizera, ujye witonda cyane, kubera ko kubizera bishobora kuba byagukururira ikintu cyo kugwa muri manga, cyangwa se kwisanga mu bintu utateganyije ko ushobora kuba wakisangamo. Byose bikaba kubera iki? Kubera ko wahaye umwanya nyine uwo muntu ukamwizera, hanyuma nyine akagukorera ibyo ngibyo aba agiye kuba yagukorera. Murakaza neza ikiganiro bakita Isi n'abantu. Ni muri mushyashya, umenye neza ko kaza subscribe kugira tujye tubana mu biganiro nk'ibi ngibi. Nimo maze kwikanda uwo mbikubwiye. Murakaza neza mu muryango mugari w'Isi n'abantu, umuryango utazigira wicuza kuba warajoininze. Impamvu ya mbere buriya ituma abagabo bacecetse bizerwa cyane kuruta ba bagabo bavugagura cyane cyangwa se bagira amagambo menshi. Buriya umuntu ucecetse baravuga ngo abacecekanye byinshi. Umuntu wese uceceka akenshi cyane hari ingeso baba bahuriyeho, ni ingeso yo kumva cyane, kandi kumva cyane bibafasha gusobanukirwa ikintu kuruta undi uwo ari we wese. Buriya mu gihe umuntu yasobanukiwe ikintu, azamenya neza icyo agomba gukora n'igihe agomba kuba yagikorera. Ibyo bigatandukana cyane na wa wundi utizigeze yumva cyangwa se ngo amenye agaciro k'ibintu. Buriya abantu bacecetse bagira communication iri hejuru cyane. Ushobora kwibaza ati iyo communication iva hehe kandi batavuga? Buriya gukomunikana n'umuntu cyangwa se kumvikana n'umuntu mukaganira ibintu bya hatari, ntabwo bituruka ku magambo menshi. Birumvikana cyane, ushobora kuvuga ijambo rimwe, iryo jambo rigahindura ubuzima bw'umuntu, cyangwa se rikagiraho rikura umuntu rikagira ahandi ribuze ko ryamwerekeza. Ikibazo kiba gisigaye, iryo jambo ni irihe, rivuzwe ryari, iryo jambo rifite akahe gaciro? Icyo nicyo cy'ingenzi cyane kibara, kandi icyo kintu ugasanga kigirwa n'abantu bakunda kuba bacecetse. Uzabitegereze, iyo avuga ikintu kimwe kandi wakitegereza koko ukabona icyo kintu ni icy'ingenzi, ntagazigera arwana n'amagambo, azakubwira kimwe n'utagisobanukirwa. Rimwe na rimwe binamugore kuba yagusobanurira, kubera iki? Ntabwo nyine azi kuvuga amagambo menshi. Ugende ubitekerezeho, uri buze ko wabona igisobanuro, akumva neza igisobanuro cyabyo ukavuga ati wow, byari bikwiye koko. Impamvu ya kabiri, buriya ugomba kwizera umugabo ucecetse kuruta uko wakizera umugabo uvugagura cyane, ari active listening. Mbega nyine batega amatwi cyane. Iyo uri mu bibazo cyangwa se ushaka kumugisha inama, arakumvira akakureka nyine ukashira agahinda ukamubwira buri kimwe cyose. Kandi buriya iyo umuntu ari mu kibazo ukamutega amatwi cyangwa se ukamuha umwanya akavuga, icyo gihe umuntu yumva abohotse. Noneho wa wundi ucecetse aguha umwanya wisanzuye, ku buryo nyine uvuga ukumva neza ko nakari murore kose ukavuze, hanyuma akakugira inama. Ariko nanone byibuze yaguhaye uruhare wavuze kuruta cyane wa wundi uba wumva neza ko nyine ari talkative, nyine ashyekiwe ko yavuga. Wa wundi uzajya ugenda uvuga ukabona nyine nawe arashaka kukuvangira mu magambo, kandi mu by'ukuri ukeneye igihe cyo kugira ngo uvuge nyine wumve neza kuruhutse. Nanone niwitegereza uwo muntu waguteze amatwi, buriya aba arimo arumva situation yose uburyo yagiye igenda. Iyo amaze kwisobanukirwa neza ahita akubwira ati rero urabigenza gutya. Kubera iki? Aba yumvishe nyine ibintu uburyo bimeze, akumva uburyo wabijyanamo kugira ngo bwa buryo bijyanamo buze kuba bwagufasha nyine, bugire hamwe bugukura, bugire n'ahandi handi buri buze kuba bwakwerekeza. Ibyo bintu bigatuma abantu babiyumvamo cyane, kugira ngo babaganirize ibibazo byabo, kubera ko baba biteguye nyine ko bari buze ko habonera ibisubizo. Hari ikintu baba biteze kuri abo bantu bagiye kuba baganiriza. Ikintu cya gatatu buriya gituma abantu benshi bashobora kuba baprefera kubana n'umuntu ucecetse kuruta umuntu uvuga cyane, ni ukubera ko abantu bacecetse nta mikino bagira mu bikorwa byabo. Uzitegereze urebe, buri muntu wese ucecetse
nta mikino abagira nimba mupanze gukora ikintu icyo kintu maragikora uko gikwiye kuba cyakorwa ibindi bindi uribuze kuba wazana ntabwo bimureba rwose ibintu bitari ngombwa cyangwa se bya bindi ubona nyine ari ibintu by'ibya cyane ibintu nyine ubona bidasobanutse akenshi cyane abantu bacishije ntibajya babibarizwamo birumvikana bashaka uburyo ubuzima bwabo ba dependent cyane bo ba depend ku kintu bita calmness cyangwa se gutuza kubera ko ntabwo bashaka nyine ibintu bimustressa akenshi cyane n'uwitegereza abantu baba bacecetse ubusanga ari kamere yabo cyangwa se bitabari ibyo ngibyo ugasanga ni ibintu yanyuzemo byatumye aceceka rero aba yarasobanukiwe igisobanuro cyane cy'ubuzima ko ari ugutuza ukarwana n'ibyawe iby'abandi ntabwo yabikureba kuko buriya at the end of time uzasanga buri muntu wese yiberaho ubuzima bwiwe buriya umuntu ugira imikino myinshi mu buzima bwiwe akenshi cyane nyine buri kimwe cyose ubusanga ari imikino kuko nta kintu nyine abafata seriye buriya kugira ngo umuntu amenye neza ko hari ikintu uhagaciro ndetse hari ikintu ushyira imbere biribuze ko byagusaba ko ikintu cyose ukibamo seriye ntabwo buri munsi ntabwo buri kintu cyose ugiye gukora wagishyiramo imikino myinshi cyangwa se wakiburagamo cyane wumve neza ko icyo kintu kizakubyarira umusaruro oya hari igihe kigira bikaba ngombwa ko ugomba kuba seriye kuri situasiyo runaka ukavuga ati ok uno munsi ngiye gukora iki ngiki kandi kiragenda gutya kandi ndabigenza gutya ukaba seriye nyine ukagabanya imikino rero usanga aba bantu bacecetse bo ari kamere ibarimo nta mikino baba bagira mu buzima bwabo bakora ikintu cya nyacyo n'igihe cya nyacyo impamvu ya kane buriya ugomba kwizera umuntu ucecetse umuntu udakunda kuba yabona nyine afite imikino myinshi amarangamutima yabo aba ari stable bega amarangamutima yabo ubusanga afite inzira agenderaho nimba yagukunze yagukunze nta bindi bindi hari ikintu abantu bakunda kuba bakibeshyaho abantu bacecetse bagira urukundo kuruta bari abantu bavugagura ati bishobora kuba bigucanze ati ni ukubera iki buriya uzitegereze neza buriya umuntu utereta abantu benshi ni ukubera ko uwo muntu abaganira nyine n'abo bantu aba yabahaye igihe birumvikana nimba uha igihe abagore n'abakobwa cyane birashoboka cyane ko ushobora kuba byakuzamuriramo amarangamutima ariko wawundi ucecetse we ntazigera abona uwo mwanya ati ni ukubera iki igihe cyiwe umwanya wiwe aba yarabihariye nyine uwo bakundana birumvikana kubera ko abantu bamuzi neza ko ibintu byo kuba nyine yaganira by'imikino ntabyo agira abantu benshi bazamugendera kure usange uwo bakundana ni umwizerwa kuri we kandi akora ibintu nyine abona neza ko biri seriye abantu bakunda kuba bari seriye cyane ntabwo baza batinda mu businga uzitegereze wa muhungu ubona neza utamenye ibyo ari umunyamagambo agira udukorwa twinshi nyine twa cyana agira imikino myinshi muri we akenshi cyane ntabwo ajya arambana n'uwo bakundana ubusanga no kugira ngo ashyingirwe bimufata igihe kinini erega buriya byange bikunde umugore wese cyangwa se umukobwa wese ahava akagera aba akeneye umugabo uri macuwa mu mutwe ntabwo aba akeneye umugabo umeze nk'umwana mu migaragarire ye mu mivugire ye no mu mitekerereze ye ntabwo ari uko nguko buri muntu wese aba akeneye umuntu ugaragara nk'aho ari mukuru mu bikorwa byiwe ikintu cya gatanu buriya ugomba kuba wamenya ku bantu bacecetse buriya abantu bacecetse ntabwo bari manipulative mbega ntabwo bagira ikintu cy'uburiganya cyangwa se cyo kubeshya beshya cyane ntabwo twavuga neza ku ijana ku ijana ariko bimeze ariko nanone ndishuwa neza ko hejuru ya 60-70% abantu bacecetse ntabwo bagira uburiganya buriya umuntu ugira uburiganya akenshi cyane bimusaba kugira amagambo menshi kugira ngo nyine aze akumvishe ibintu bidahari aze akubeshye binyuze mu magambo agukomvisinge ariko mu gihe wa wundi nyine udafite amagambo menshi ntabwo azigira abona uwo mwanya wo kugukomvisinga azaba ari focus avuga ati ngomba kurwana n'ibyo mbona by'ingenzi cyane bizangirira umusaruro ibitazangirira umusaruro byo nkaba mbishyize ku ruhande kuko n'ubundi nyine nta musaruro bizigira bimpa buriya abantu bavugagura cyane birabagora cyane kuba bahagarara ku ijambo ryabo kubera ko baba bavuzega amagambo menshi ntiwanabarenganya uravuga hano hariyo uvuge ugeraho wibagirwe n'amagambo wavuze none se urambwira ko uzahagarara ku ijambo ryawe mu gihe utaryibuka ba bantu rero baba bacecetse cyane baba bazi neza ko amagambo yabo bavuze abazi ndetse bakaba bayibuka nk'aho bayavuze kano kanya kubera iki baba bazi neza ko nyine bagomba kuba banayasoza bigatuma rero abantu benshi baprefera abo bantu cyane kuko buriya buri muntu wese ahava akagera akunda umugabo uhagarara ku ijambo ryiwe nta muntu n'umwe ukunda umugabo uhuzagurika kubwira ikintu yakubwiye ejo ntagisubiremo cyangwa se ugasanga icyo yakubwiye nanone ntabwo gihuye na reality cyangwa se n'ibihari impamvu ya gatandatu buriya abantu bacecetse baratekereza cyane ku
gutekereza cyane bakumva umuntu urimo uravuga bakavuga ati okay uyu muntu ibyo arimo aravuga yego ni byinshi ariko nanone reka mfate mu iby'ingenzi ubusanga abantu akenshi cyane bacicetse buri magambo yose arimo aravugwa bagenda bayanariza akavuga ati akose ibi bintu avuze kuko nibyo agakuramo iby'ingenzi nyine abona neza ko ari by'ukuri ibitari by'ukuri akabyihorera bari abantu bagira ikintu bita criticism iri hejuru cyane ariko iyo criticism bakayigira ku giti cyabo baravuga ati okay uriya muntu ariko arimo arabeshya ku mutima wawe nta wundi babibwira bati hari yavuze ukuri hari yarabeshye akagira ikintu muri we cyo kumva neza ko atuje muri we kuko nta magambo menshi arimo ararwanira kuba yasohora nimba nta magambo menshi arimo ararwanira kuba yasohora afite ububasha n'ubushobozi rero bwo gutekereza ku byavuzwe kubera ko ntabwo arimo aratekereza ibyo agiye kuvuga narakubwiye ati buri umuntu urimo uravuga wehe aba arimo arasohora nta kintu aba yinjiza ibyo bintu ujyuhora iteka ryose ubyibuka impamvu ya karindwi buriya abantu bakunda abantu bacicitse nuko abantu bacicitse ntabwo bakunda kuba bagira amazimwe buri umuntu ugira amazimwe ni umuntu uvuga cyane naho umuntu utavuga cyane azagira amazimwe binyuze mu yihe nzira kandi atavuze buriya umuntu uvuga ni nawe ushobora kuba yacikwa akaba yakora ikintu nyine kitari cyo rero abagabo bacicitse aho bava bakagira bose bazwiho ikintu cyo kudakwirakwiza ibihuha niyo yumvisha ukuri akumva nyine ibinyoma arabyigumanira nyine tu biriya ni ibinyoma biriya ni ibihuha biriya nibyo mbega nyine hakagira ibyo asohora n'ibyo adasohora ntabwo avuga ibintu mu gihe abona neza ko ibyo bintu ribuze kuba byamwicira isura cyangwa se ribuze kuba byatuma abantu bamubona mu buryo butandukanye n'uko yari ameze nanone aba yumva neza nyine kuvuga cyane uvuga ubusa nta mumaro wabyo nyine ni ukwica igihe cyawe ubusa gutuma abantu benshi batangira kukubona mu isura itari nziza kandi buriya uburyo abantu bakubona ni nabyo bizagena agaciro kawe abo bantu bazajya baguha ntukajye wibagirwa ibyo bintu buriya kugira umuntu akugirira icyizere byubakirwa ku bintu byinshi bitandukanye kandi buri gakorwa kose ukaba gato ukaba kanini aho gashobora kuba katuma icyizere cyangwa se uko umuntu yagufataga nabyo bigabanuka impamvu ya munani abantu benshi baprefera aba bantu baba bacecetse kuruta cyane ba bandi bari tokative ni ikintu bita secret babika ibanga pe icyo umubwiye aracyumva ndetse akamenya neza ko icyo ngicyo nyine agomba kuba yagihisha ntihagire undi wese uri buze kuba yacyumva icyaba ari ikintu cy'ingenzi cyane tekereza guha umuntu ibanga ukabuzi neza ko iryo banga ugiye kuba wamuha byizewe umutekano waryo ndetse nta yandi makosa azava nyine mu iryo banga icyaba ari ikintu cyiza cyane buri muntu wese buriya ahava akagera aba afite umuntu nk'uyu nguyu cyangwa se umuntu ajya kuruhukiraho ndetse akizera neza ko uwo muntu akwiye nyine kuba yaruhukirwaho bari buze kuba baganira icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane kandi nawe uba ugomba kuba wakigira nawe uzikorere ubushakashatsi cyangwa se urebe wa muntu akenshi cyane ubwira ibintu mu gihe ibintu bitameze neza ni wa muntu uri quiet mbega ucecetse utavugagura cyane no kubera iki se nyine ubuzi neza ko buri kimwe cyose ugiye kuba wamubwira kiri confident ko kiri buze kuba kiri safe nta muntu n'umwe ukunda umuntu umutamaza buri muntu wese aba ashaka umuntu byibuze uzamubikira ibanga ikintu cya kenda gituma abantu bacicitse abantu baba bakunda kuruta uko abantu bavugagura baba bameze buriya ubyangu byemere abantu baba bacicitse akenshi cyane nta pressure bagira akenshi cyane nyine ibintu byabo babikora ku murongo nta kintu cya pressure wabo uzubazanaho ibyo bintu byo kuba bakarumye cyangwa se ari abantu batuje bituma bahanduringa situation irimo stress nyinshi cyangwa se irimo ibintu bibagora byinshi bakabihanduringa neza kandi nyine bikarangira neza kubera iki baratuje iyo utuje biguha igihe cyo gutekereza ukamenya uburyo bwa nyabwo wagakwiye kubutwara mu ibintu ntufate ibintu byose ngo ubyirukanse kubera ko buriya iyo wirukanse ibintu ibyo bintu akenshi cyane hari igihe bitagenda neza ariko nanone iyo ujyanye situation mu gace cyangwa se ibintu ukajya ubijyana gake gakeya bituma ugira indi mitekerereze bigatuma umenya uburyo bwa nyabwo ukwiye kuba wajyanamo situation cyangwa se ukwiye kuba wajyanamo ibintu udahubaguritse impamvu ya cyenda abantu bakunda abagabo bacicitse cyane kuruta b'abagabo bavugagura cyane abagabo bacicitse aho bava bakagira bose bagira ikintu cya respect boundaries nimba nyine waramubwiye ati ibintu ntabwo mbishaka arabyumva neza ndetse akabyemera kubera iki nawe aba afite aho yashyizeho abantu batagomba kuba barenga ibi bigatandukana cyane na ba bandi bavugagura cyane ati kubera iki
buri uriya muntu uvuga gura cyane aba yumva neza ko nyine afite uburenganzira bwa buri hamwe hose, kuko aba afitemo ikintu cy'akajagari muri we, aba yumva neza ko buri kimwe cyose yagikora buri hamwe hose yahagenda, mbega nyine akumva ko ari welcomed mu bintu byawe cyane. Kandi at the end of time buri muntu wese aba akeneye privacy yiwe, aba akeneye kugiraho abantu bagarukira, kandi none ukamwubahira ibyo bintu yashyizeho, kuko nawe akubahira nyine ibyo washyizeho. Ni ibintu bifasha cyane, ni ibintu by'ingenzi cyane buri muntu wese aba akeneye. Nta muntu n'umwe wifuza umuntu zaza amushambaguriza ibintu cyangwa se umuntu ujya kubona ibyo adakwiye kuba yabona. Buriya buri muntu wese aba afite ubuzima bwe yihariyeho, aba afite ibintu nyine ataba akeneye ko njyewe cyangwa se uriya agomba kuba yabona. Ibi uretse no kuvuga ngo ni umuntu ucecetse ubikunda, buri muntu wese ahava akagera, nta muntu n'umwe ukunda umuntu umumenyera pe. Ariko nanone abantu bakunda kuvuga gura cyane bashobora kuba bakumenyera mu mivugire cyangwa se akakumenyera mu mikorere, kandi buriya iyo umuntu atangiye kuba yakumenyera, icyo gihe icyubahiro uba umugomba kiba kirangiye. Ntabwo wambwira ko nzigera ngo icyubahiro cyangwa se nzigera nkubaha mu gihe wowe ubwawe utazi uburyo wamwubaha cyangwa se utazi uburyo wubaha abandi bantu. Ikintu bita icyubahiro ugomba umuntu, ikintu cyo kugarukira ahantu k'umuntu, ujye ubyumva kubera ko ni ikintu cy'ingenzi. Cya 11 buriya bafokasinga nyine ku bintu by'ingenzi biri buze kuba byabaha umusaruro, mbega bafokasinga ku kintu babona neza ko ari icy'ingenzi. Ati kubera iki? Buriya nimba hari ikosa wakora ni uguta igihe cyawe. Buriya guta igihe cyawe biva mu kugira akajagari nyine mu bintu byinshi. Udafite ikintu bita focus bituma utagira nyine ibyo uri buze ko wageraho. Buriya uzitegereze ikintu cyose wagihaye igihe ukakiga neza, icyo kintu birangira kikubyariye umusaruro kubera ko nyine uba waragihaye igihe. Kandi buriya umuntu wese uzi agaciro k'igihe akaba afite n'icyizere muri we, akaba afite n'ikintu bita gufocusinga, ibyo bihagije cyane kugira ngo bigire icyo biri buze kuba byahindura kandi kinini kandi kigari. Nta muntu n'umwe ukunda umuntu ufite akajagari utazi icyo akeneye mu buzima, nta muntu n'umwe rwose umukeneye. Reka ubwo waba umumaze iki? Buri muntu wese aba yifuza wa muntu ufite nyine icyo ashaka kugiraho, aba yifuza wa muntu uri focus, ufite ikintu kimwe arimo ararwana nacyo kugira ngo icyo kintu agikuze, agikure kuri level imwe agire iyindi level ibuze ko yagiterekaho. Buriya mpamvu abantu benshi ibintu bibananira ni ukutagira focus, ni ukubaho ajagaraye. Kandi kubaho ujagaraye ni ibintu bibi cyane, ushobora kuba wagira ibyo bintu bikagusenya. Uzabyirinde ku giciro icyo ari cyo cyose bizagusaba. Impamvu ya 12 buriya abantu bacecetse abantu babakunda cyane kuruta babandi bavuga. Buri muntu wese ucecetse afokasinga ku gisobanuro cy'umuntu n'icyo arimo aravuga. Uzitegereze, ushobora kuba wabwira amagambo menshi umuntu utavuga akakwihorera ukavuga we akicecekera, ukabona ntari banarashaka kugusubiza. Azi icyo kuvuga bisobanuye, azi icyo reaction isobanuye. Buriya iyo utaramenye neza reaction cyangwa se ngo umenye neza ko sometimes hari igihe utagomba kuvuga, mbega ugomba guceceka ukumva neza icyo umuntu ari buze ko yakubwira. Hari igihe bikubana ibibazo. Abantu rero akenshi cyane bari karume ntabwo bakunda kuba bakerekana umujinya wabo, kubera ko ibyo tera umujinya ntabwo bigaragara, baba bari karume nyine reaction zabo barazihisha cyane. Uzitegereze buriya buri mugabo wese ava akagera iyo amaze kuba yashaka, akenshi cyane ahita aba karume, ahita agabanya amagambo. No kubera iki? No kubera ko azi neza ko ariyo soko yonyine izamufasha kwihanganira urugo. Ntabwo umugore wawe yakitera hejuru ngo nawe witere hejuru, ubwo urugo rwakubakwa nande? Rimwe na rimwe birasaba neza ko najya hejuru wowe ugabanya, mbega ntihagire ikintu kitagenda neza wowe ushaka uburyo ukaruma situasiyo, kubera ko niwe mukuru w'umuryango, niwe ugomba kubyitaho, nta wundi wundi biri mu biganza byiwe. Ikintu cya 13 buriya gishobora kuba cyatuma abantu bacecetse bakundwa cyane kuruta abantu bavuga, ni ikintu cyo kuvuga ngo agapfundikiye gatera amatsiko. Buriya mu gihe ibitekerezo byanjye bibitse, ibitekerezo byanjye byose bitari hanze, icyo gihe ibitekerezo byanjye bizagira agaciro cyane, kubera ko nyine birahishe. Ntabwo buri muntu wese azi ibitekerezo byanjye. Ibyo bituma rero abantu benshi bashaka kuba baba inshuti n'abo bantu kugira ngo byibuze bagere icyo bari buze kuba bamenye, kuko babumva neza ko nyine byange bikunde hari ibyo bicaranye badashaka kuba bavuga, kandi ibyo badashaka kuba bavuga nibyo by'ingenzi bishobora no kuba byahindura ibintu bikarema ikintu kinini kandi kigari.
umuntu wese utavugagura, umuntu wese utagira amagambo menshi muri we, akeshi cyane biba byoroshye kuba wakizera uwo muntu imivugire ye cyangwa se byari buze ko yakubwira, kuruta cyane wa wundi uvugagura cyane. Uzitegereze buriya umuntu ukunda kugira ibintu byinshi mu kanwa kiwe cyangwa se amablage menshi, hari n'igihe akubwira ibintu ukavuga ati ah uyu nawe aba arimo arambeshya, nta kintu kizima ajya ambwira. Mbega nyine birumvikana ko watangiye gutekereza uwo muntu nyine nk'aho ari umuntu w'imvuzivuzi, ari umuntu udashobora ko yavuga ikintu nyine wumve neza ko icyo kintu gifite agaciro, umaze kumutakariza icyizere. Aba ari iby'ingenzi cyane rero kurinda amagambo yawe, kurinda ibyo uri busore mu kanwa kawe, kuko ibyo uri buze kuba wasohora biruze kuba byashepinga cyangwa se biruze kuba byakerekana indi sura yawe ukuri. Ikintu cya 14, abantu bakunda kuba bacecetse bagira impuhwe cyane kandi bumva abantu. Buriya umuntu ucecetse yumva mugenzi wiwe kuruta uko umuntu uvuga yakumva umuntu ucecetse. Niyo mpamvu abantu benshi babakunda, kuko umuntu wese, kuko nahereye kare mbikubwira, akunda umuntu umutega amatwi, akumva neza ko nyine ari kumwe kandi barimo baragendera mu mujyo umwe. Ikindi kintu aba bantu babacecetse akenshi cyane ntabwo bashaka attention, ntabwo barimo barasikinga attention. Uzitegereze buriya impamvu umuntu ashobora kuba yavuga cyangwa se agakora ibidakwiye kuba byakorwa, nuko uwo muntu abashaka ko abantu bamuha agaciro cyangwa se abantu bamubona mu bundi buryo nyine bagira icyubahiro bamuha, ariko si bundi icyo cyubahiro abakigombwa. Akenshi cyane rero abantu bacecetse ntabwo ibyo bintu baba barwana nabyo. Nimba wamwubashye itsoke, nimba utanamwubashye nabyo, ibyo nibyo warakwihorera yigendere. Ikintu cya 15 ari nacyo tugiye kuba twasorezaho, buriya abantu bakunda kuba bacecetse ni abantu biyizi. Buriya kuba ucecetse no kuba wiyizi ni ibintu bikunda kuba byajyana. Abantu bakunda kuba bavugagura cyane rero kwimenya cyangwa se kugira ngo bamenye icyo bashoboye bibabana ingora bahizi, kubera ko nyine biba bikomeye biba bikakaye. Buriya uzarwanire kwimenya, numara kwimenya ibindi byose bizakemuka. Nakoze cyane kubana nanjye ikiganiro nk'uko mubizi bakita isi n'abantu, naho njye gutegura ndetse nkanakugezaho. Ndi Oliver Rigra, ciao ciao, hasta la vista.